turabasuhuje inshuti mukomeje gukurikirana ibiganiro bitandukanye Royal TV ikomeje kubagezaho ikaze nanone mu kiganiro cy'ubukwe mwateguriwe nanjye Liliane Umutoniwase ubwo twatahaga ubukwe bwa Antoinette Niyongira na Patrick Aime Kigenza ikirere cyari cyiza ubona hakeye twabanje kurebera hamwe uko imyiteguro ya Antoinette Niyongira yari imeze ndetse tunakomezanya mu rugo aho yakomeje kwitegura ategereje Patrick Aime Kigenza ngo aze kumufata bajye gusezerana imbere y'Imana reka twihere ijisho byari bimeze ni ikiganiro cy'ubukwe kuri Royal TV Antoinette Niyongira ni umunyamakuru wa radio na televiziyo ya hano mu Rwanda akaba akora mu kiganiro cyo kumanywa aho abasobanura indirimbo inkuru z'urukundo n'ibindi bitandukanye bijyanye n'urukundo aha Antoinette yari ari muri salo aha ari kwitegura umunsi yari ategerezanyije amatsiko menshi umunsi udasanzwe ubukwe bwe na Patrick Aime Kigenza Antoinette arangije imyiteguro yo muri salon asubiye mu rugo aho agiye gukomereza imyiteguro Patrick Aime Kigenza n'abamuherekeje bageze iwabo Antoinette Niyongira aje gufata umugeni we ngo bajye gusezerana imbere y'Imana imiryango ndetse n'inshuti zabo Antoinette Niyongira na Patrick Aime Kigenza berekeje ku rusengero rwa Christian Life Assembly I Nyarutarama. Mountains, you raise me up.
strong when I am on your shoulder. Biza, biga kubita, ukayoreka. Kumba wasara mutwe. Ariko urukundo rwizera byose. Antoinette, ugomba kwizera Patrick. Muri byose, Patrick, uzamwizera muri byose. Dukomeze ngo biringira byose, no kwiringira kuba. Ariko kanyuma, urukundo rwihanganira byose. Karagoye. Karakomeye maze imyaka ishatse. Ndetse muri aba bishe hano, hari abashara, hari abamaze imyaka myinshi, myinshi. Bashatse, kandi urabazi. Ariko babayeho barabyaye, bababereye urugero. Kumva ijambo ry'Imana n'impanuro za Pasteur, uyu ni umwanya hagati ya Kigenza Aime Patrick na Antoinette Niyongira wo kwambikana impeta ihamya urukundo rwabo. Icyo gituma njyewe Kigenza Aime Patrick nemeye ko Niyongira bera umugore imbere y'Imana umuryango ndetse n'inshuti. Usezeranyije ko nzagukunda kukundwakaza mu bihe bibi no mu bihe byiza. Urwaye cyangwa ubuzima, mu bukene cyangwa mu bukire. Kuri uyu munsi waje umutima wanjye n'isezerano ko nzagendana nawe tujyana mu kindi aho ubuzima bwacu bwose, haba mu kubaho, mu byo tugenda, mu byago, mu byiza, ariko by'umwihariko mu rukundo rwanjye. Isezeranije ko muri ibyo byose tuzaba tubifite. Ari uruziga rudafite iherezo, niko n'urukundo rwanjye kuri wowe ruzarangira rwose. Njyewe Kigenza Aime Patrick nambitse wowe Antoinette Niyongira iyi mpeta nk'ikimenyetso cy'urukundo, cyubahiro n'icyizere ufitiye none iteka ryose. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can. Isezerano imbere y'Imana birarangiye. Antoinette na Aime Patrick bagiye gufata amafoto y'urwibutso n'imiryango ndetse n'inshuti zabo.
muri iki kiganiro cy'ubukwe kuri Royal TV twaganiriye na Palin wa Aimé Patrick Kigenza uburyo yamenye iby'ubu bukwe uko yakiriye ubusabe bwa Patrick bwo kuba yamubera Palin cyangwa se best man anje kuntungura ariko kuko ari inshuti yanjye kandi igihe kirekire mbona ko ari ngombwa ko ngomba kubyemera cyane ko yabyifuje kuva atarana fata umugambi wo gukora ubukwe ngenze neza kuva gutangira cyane no kuva mu yindi mihango yabanjije ari ugusaba no gukwa ari ukujya gusezerana imbere y'amategeko n'uyu munsi ibyo byose biragaragara ko ari ibintu byiza cyane turumva kandi Sandrine Isheja numwe mu bagiriwe icyizere na Antoinette Niyongira ngo mubere Marene Sandrine araganira na Royal TV aravuga ko ari mu bantu bamenye mbere iby'urukundo rwa Antoinette na Patrick batangira gukundana nari mbizi ku munsi wa mbere nyine ukuntu ibintu byose byagiye bitangira kugeza igihe umuhungu yamusabye ko yazamubera umugore kugeza igihe ubukwe bubereye mbese kuva batangira kugeza kakanya nari mbazi umugore w'uburyo kandi ni umugore w'umutima umugore wa mubikira ibanga n'umugore uzi iby'urugo akamba ari umukobwa w'umutima mu kinyarwanda umukobwa w'umutima mbese wageze iyo utaragira abantu bawupanga bawushyuhiye bawushaka ariko mbere numara kugera uwo munsi ntibizarangire ntibazumve ngo ke twa depoje byarangiye buriya wabaye wanjye ahubwo bazakomeza buri munsi babigira bishyashya Patrick nibwira yuko ari umuhungu ntarije kuvuga ni umuhungu n'umugabo w'ubu n'umugabo uzubwenge nibwira yuko yahisemo Antoinette azi impamvu nibwira yuko hari n'abandi beza kuki yahisemo Antoinette yarabibonye nyine ibanga ararizi kurushwa narimubwira azi nibyo ntaza ahubwo iryo banga ntazaryibagirwe rero indirimbo ubwo nije vuba ni umuhanzi w'umunyarwanda mutoya yitwa Peace afite indirimbo yitwa ngo turi beza aravuga ngo turakosa tukababarirana mu bibi n'ibyiza byaza tukabisangira ngo nubwo iminsi yaba mibi turi yumanganya ngo hatagira uducishamo ijisho ngo uri umufana wanjye nk'abo umufana wawe ndetse iranyubaka numva ari abantu baca mu byiza n'ibibi ariko bakakomeza babiziranye bibanga kandi bakaba stronger niyo mbatuye aka kanya turakosa tukababarirana Akabina keza kaza tukagasangira Nubwo iminsi yaba mibi turiyumanganya Kugira ngo hatagira uwuducishamo ijisho Nkunda uko nkunda Nkunda uko nkunda Muri make Njye nawe nkunda uko dukundana Kundo kumuda nakundo kongo kunda moro kundo rwanje nawe duhora turi besa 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 Dusa na vivera mnisi yachu Yeah, yeah Turi harie, turatantu kanye Oh, baby Uru mufana wanje Nabo mufana wawe Nyuma yo kumva ubuhamya bwa Palin na Marene muri ubu bukwe Royal TV yaganiriye na banyiri ubwite bakoze ubukwe Kigenza Aimé Patrick na Antoinette Niyongira tumenya na bwa mbere yari muri formation za ICT nige wakoreshaga formation we yari mu batrainee cyangwa se mu bakoraga formation nawe twahuriye mu buzima bwanjye twamenyanye muri 2009 mu buzima bwanjye kumwakira niba uri kuvuga gukundana neza twakundanye ne twatanye ibyo gukundana guteretana mu 2011 ariko mwakira neza none mu 2012 mu ntangiriro zayo guhitamo Antoinette mu by'ukuri nk'uko bivuze hari abakobwa benshi batandukanye ariko uwawe burya burya abo umwe gusa muri abo benshi hari uwo muhura mu mivugire mu mitekerereze ukabona muri guhuza pe ukabona naho ngaho ntabwo waharenga
ikintu cy'ambere cyankuriye kuri we aca bugufi cyane aca bugufi hahandi arakwakirana ubwuzu waba uciye bugufi waba uri umuntu we hejuru akwakira nyine n'icyubahiro ubuwone we bihita bigutangaza nicyo kintu cyahise gituma nshaka kumenya si uyu musore indero nk'iyi ngiyi ayikura hehe dutangira kuganira ngenda nanamukunda buhoro buhoro uko mugenda muhuza n'umuntu bitewe n'ubuzima nyine muhora hari kunuhura n'umuntu ariko hari nk'ikibazo kibaga tubona neza umuntu uwo ari we kurusha uko aba akwiyereka ibyo byose rero twagiye tubinyuranamo kandi nabonye ari umuntu ukwiye gukundwa ni umukobwa w'imico myiza ni umukobwa uzi ubwenge kandi twarahuye tugira igihe cyo kuba twaba inshuti zisanzwe ngira igihe cyo kuko wanaganira nawe twaba hamwe nza kubona ko mu mico ye mu mitekereze ye ndayishimye kandi numva nanjye ndamukunze uyu munsi rero nari numvaga nyine nshaka kuryoherwa nishimye ariko nanone ukahangayika kuva se turagera wenda ku rusengero ku gihe ibintu byose birebera igihe ariko bimaze kurangira ubu ndumva nezerewe noneho uhita utangiye gutekereza harya turifotoza kayi gafoto keza utuntu nk'utwo ngutwo nyuma ugahita utekereza se abantu turaza kubakira gute ni umunsi uba utazagaruka mu buzima ni umunsi rero tunezerwaho ku buryo bwo hejuru tuti mbese ntabwo twipfobya cyangwa twifata mu kunezerwa ukundo nyakuri ko washinga urugo ntabwo wabyita ibintu bikomeye iyo uri mu rukundo mwumvikana kandi mwizera no muri kumwe wumva ko yaguhora iruhande buri gihe kandi mu buryo bwo guhora iruhande bijyanye n'umuco wacu ndetse n'imyemerere yacu mu myemerere y'amadini n'iki biba byiza iyo ukoze ubukwe ku mugaragaro kugira ngo ntubone uburenganzira bwo yaguhora iruhande kuko uba wumva umukunze atakuva iruhande urukundo rubaho ariko twese siko tubasha kurubamo neza buri wese agira uburyo cyiyumva ibintu uburyo cyabibamo ariko ngukundira ko duhuza mu rukundo rwacu dufite uburyo bwacu bwo gukundana mu buryohera cyane Antoinette uri umukobwa mwiza ufite imico myiza useka neza ndagukunda pe kandi nishimiye ko tuzabana kandi tukaba n'iteka ryose simba ibivuga ndavuga muri make ibivuga ngo kuri wowe wenda ngo ku mukobwa mutoya wari we rimwe na rimwe ujye uguma we muri ino minsi ku mwana tuzabyara uzabasa natwe uzaba ari wowe nanjye icyarimwe ibintu n'ayo magambo arimo À ton passé, à tes secrets, à tes anciens princes charmants, à la vie, à l'amour, à nos nuits, à nos jours, à l'éternel retour de la chance. Mu myiteguro ya Patrick Aime Kigenza na Antoinette Niyongira bahisemo kwakira ababatahiye ubukwe I Nyarutarama kuri sale ya Green Hills. Before and I can't sweep you off of your feet will your mouth still remember the taste of my love will your eyes still smile from your cheeks darling I will be loving you till
And baby, my heart could still feel less hard at 23. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall. Honey, now take me into your loving arms. T'es ma femme, t'es la plus belle. Kiss me under the light of tout l'univers et le ciel. J'ai jamais rien vu d'aussi beau. Pour te décrire, y a pas de mots. T'es ma femme, t'es la plus douce. Ça me fout parfois la frousse, juste à l'idée que je pourrais te perdre. Je voudrais mourir, j'en perds le verbe. T'es ma femme, je suis à toi. Je te donne tout ce que je suis. Mes mains, mon regard et ma voix, mes jours et mes nuits. T'es ma femme, t'es la plus belle. Je te jure sur mon âme et le ciel que chacun de mes je t'aime sera éternel. Notre amour au pluriel, à l'imparfait de nos peines, en mille bouquets de poèmes. T'es ma femme, t'es la plus douce. Je t'aime en blonde, brune ou rousse. Je t'aime en robe, en pyjama. J'aime tes défauts, je t'aime. T'es ma femme, je suis à toi. Je te donne tout ce que j'ai. Thank you.
Mama mutu na mutu wa luka, zambena yeye
Chuma. Bila lobiste be. Allez temporiser. Chuma, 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 chuma. Ninge lobiste be. Ça. Allez temporiser. Commande photo. Buka Kingo. To se comme que? Commande selfie. Ego DJ. Ego DJ. Ego DJ Franck. Martin Chamoules, Yama ya Brésil, Yama ya Paris, Dalagnan, Yama ya Braza, ouais, Moïse oh, Katumbi. Ni bwiza kandi buranezeza mwabyiboneye ibyishimo abatashye ubukwe bafite n'abanyirabwo bafite umunezero udasanzwe nyuma y'igihe kitari gito bari bamaze bitegura ubukwe bwabo Antoinette Niyongira na Patrick Aime Kigenza tubifurije kugira urugo ruhire ndetse no kubyara hungu na kobwa iki cyari ikiganiro cy'ubukwe mugezweho nange Lilian Umutoniwase kuri Leo TV.